buri wese azarambura amaso abirore ubundi igihugu kiri mu mirwano urakibona usanga n'ubundi buzima bw'igihugu bwahagaze iyi ingabo z'u Rwanda cyangwa se u Rwanda ruba rwarinjiye muri iriya ntambara byimbitse ntabwo ari kuriya byakabaye bimeze zakabaye zimaze gufata ibice byinshi biruta na hariya gushyira intwaro hasi kuri M23 ntabwo byashoboka leta ya Congo cyangwa se perezida nare kuri FDLR bayipakire bashyikirize u Rwanda cyangwa se babwire u Rwanda bati muze muduhe umusada mudufashe gutsisura aba bantu banyu biriya ntitukabifate minenego ngo twumve ngo ni indege ngo habayeho kwibeshya nta mupilote wibeshya ntabwo bibaho cyane cyane bariya bakoresha indege za gisirikare Congo rwose ntabwo ikeneye kumvikana n'u Rwanda namba ntabwo ibishaka habe namba ndagusuhuje kandi ndagushimiye ukurikiye ukwezi TV uri hirya no hino mu Rwanda cyangwa se n'abadukurikira bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye haba Iburayi muri Amerika Aziya n'ahandi hirya no hino ku isi no mu bihugu duturanye uyu munsi turi kumwe na Rutagengwa Viateur muri munsi twagiye tuganira kenshi ku bintu ahanini bifite agisano n'igisirikare n'umusirikare kuko buriya n'abasirikare abagihozemo tubita inkera gutabara n'umutwe w'ingabo za RDF n'ubundi wabana bashaka kwitabazwa mu gisirikare gihe cyose bibaye ngombwa ariko Viateur twagiye tuganira ibintu bitandukanye urugamba rwo kubohora igihugu ariko by'umwihariko twese kuganira kuri Operation Kitona nene mpamvu umunsi twamutumiye muri iyi minsi havugwa ibijyanye n'amakimbirane cyangwa se umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Congo Viateur Rutagengwa mubona uyu munsi yarwanye n'abanyekongo arwarana n'abanyekongo bafatanyije sinzi niba wenda kugira ari kubyumva neza hari igihe yarwanye n'abanyekongo aribo haduyi hari igihe yafatanyije n'abanyekongo barwana n'undi haduyi arabazi rero mu buryo bushoboka ariko kandi nk'umuntu uzi muri Congo unakurikira nyine amakuru bihabera twamutumiye kugira ngo tumenye ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Congo bijyanye na M23 wa byose Viate turakwakira uyu munsi urakoze cyane kongera kunshyira imbere ya kamera ya Ukwezi TV rero hanze ya kamera nigeze ntaganira na Viateur mubwira nti u Rwanda bakomeje kurushinja ko mwasubiye muri Congo ariko umuntu abivuga mu rwenya nti mwasubiye muri Congo ko bakomeje gushinja u Rwanda ko muri yo ati turiyo birasi kuri abya bimeze Viate kwamakaniye ku Rwanda ruramutse ruri muri Congo uyu munsi atari ko bya bimeze uwo mutsirirwe bya byifashe gute nibyo ntabwo ari wowe mbibwiye gusa cyane ko ubu ngubu ntambara ihuza Congo no nabanye Congo ari bo M23 ubu ngubu ni abantu baganira ari abanyamakuru bose ku maradiyo usanga imbuga nkoranyambaga babyukiraho ntizivuga ibya Congo gusa nabaturage rero iyo bamaze kwicara basangira kamwe babaganira ibya Congo gusa Congo rero niyo igezweho ubu ngubu buri wese rero mu rwego rwo kugira ngo yimare irungu agerageza kuvuga uko abyumva ahandi rero naho njyange impaka n'abantu nkuko bati ingabo zasubiyeyo ngahakana nkora mu rugamba rwo guhakana noneho rero ndagira ngo nkubwire ko iyi ingabo z'u Rwanda cyangwa se u Rwanda ruba rwarinjiye muri iriya ntambara byimbitse iyi ihuje umutwe M23 na FARDC ntabwo ariko byakabaye bimeze kuko igihe twariyo muri operation Kitona n'iriya ntambara nyine ari nayo yazanye amahoro arambye y'iki gihugu igihe twariyo uzi neza yuko ingabo z'u Rwanda zanyanyagiye mu bice byinshi bamwe twahagurukiye igoma twerekeza Kitona abandi bahagurukira ibukavu berekeza mu bindi bice byo muri Congo M23 rero hari iri kurwanira urabona ni ahantu hato yego hashobora kuba hari utu Rwanda ariko noneho ingabo z'u Rwanda zijyayo ntabwo ari kuriya byakabaye bimeze zakabaye zimaze gufata ibice byinshi biruta na hariya hakabaye hamaze gufatwa imijyi minini iruta iriya mijyi mitoya twumva hariya hakabaye hamaze igihugu cyose cyakabaye kimaze kugotwa kuko ntabwo
baramutse bashatse kugenda nkuko twagiye kiriya gihe birumvikana ntabwo hagenda batayimwe birumvikana ntabwo bagenda biheshe nkuko bakunze kubivuga nanone to ikintu kigaragaza yuko u Rwanda rutariyo ubundi igihugu kiri mu mirwano urakibona igihugu kiri mu mirwano urakibwira kirangwa n'iki nko mu gihe cy'intambara y'abacengezi na muri kiriya gihe cya Kongo wasangaga abasirikare bose bahugiye mu mirwano wasangaga movementi igaragara urujya n'uruza rw'abasirikare ugasanga ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe imodoka zihasohoka buri munsi zitwara abasirikare zigarukana abandi ariko ibyo byose mperutse rwose kumara umwanya hari i Kanombe ngo ndebe yuko hari kamyo ya gisirikare isohokana abasirikare cyangwa ngo binjizeyo ndaheba igihugu kirimo intambara nabo bikibwirwa kajugujugu ziburujya n'uruza mu kirere kuko ziba zifite akazi nta kuntu u Rwanda rwaba ruri kurwanira M23 ngo byihure ubone ubure na kajugujugu y'u Rwanda itraverse umupaka yabijyanye ibikoresho cyangwa se yabigiye kuzana inkomere cyangwa se ijyanye n'abandi basirikare igihugu kiri mu ntambara nta na rimwe wari wabona amakamyo atonze umurongo yerekeza muri biriya bice ngo tuvuge yuko atwaye amakontineri y'intwaro nabaye naganiye n'abantu bo ku mupaka werekera hariya barabwiye bati rwose ahubwo nabo tubona niba abandi badukorera patrol gusa basanzwe badukorera uburinzi nabo baratuje nta kintu kigaragaza yuko bari mu mirwano igihugu kiri mu mirwano rero usanga n'ubundi buzima bw'igihugu bwahagaze mu yandi ma ministeri ugasanga abantu bose bacitse urundogoro hakagira ibintu bimwe na bimwe bigenda bisubikwa kubera yuko imbaraga nyinshi igihugu kiba cyagisize mu by'igisirikare n'intambara u Rwanda rero ruratuje abantu bavuga yuko u Rwanda ruri gufasha M23 bazambwire byihuri mu generali bari babonajyayo bazambwire umukoloneli runaka bari bumva yuko yagiyeyo cyangwa se bazadushakire n'umukapiteni wafatiweyo cyangwa se warasiwe waguye ku rugamba byibura mu mutwereke uretse bya bindi bajya bafitira bakiha gufata abantu batari abasirikare babita abasirikare rero aho niho nshaka gusubiza abantu bose bavuga yuko u Rwanda ruri mu mirwano muri Congo yuko atari byo ibyo bimenyetso buri wese azarambura amaso abirori muri u Rwanda igihugu kiri mu mirwano rwose urakibona urakibwira cyangwa se mutegereze igihe u Rwanda ruzabigiramo muzabibona ibyo bimenyetso byose muzabibona tukiri aho hari n'uwakibaza ati kuko Congo ibivuga mu buryo bubiri hari igihe bavuga yuko hari abasirikare b'u Rwanda ariko baravuga bati u Rwanda rutera inkunga ya Muventura gutera inkunga bishobora kuba mu buryo wenda bw'ibikoresho bw'ubushobozi ibyo ntibibaye kubitahura biterwa impamvu Congo ibivuga iterwa n'uko ibona M23 ifite ibikoresho kandi biriya bikoresho nzi neza yuko ari byo M23 ibambura muri biriya bigo bya gisirikare bagiye bafata nzi neza yuko umunyekongo niba yari kuri Katiyusha akumva bombi guye mu kigo yari arimo Katiyusha arayita ahubwo yitwarire umufuka w'amakara yitwarire inkoko yo kurya izirike ku ipantaro yitwarire igikapu kirimo amakwanga yitwarira ibyo kurya gusa imbunda yisigaho ngaho kuko nta kimubwiye M23 rero niyo babasha kuzikoresha uko biri kose nabo bafite abazi gukoresha Katiyusha bazi kurashisha imbunda zose bazi gukoresha ibifaro mu gihe uhindukiye ikabibarashisha bati byanze bikunze biriya byavuye mu Rwanda nyamara ntibazirikane yuko ari ibyo bataye hari igihe twajyaga dutesha abanyekongo ibifa ariko noneho bakagira amayeri yo kubanza kubimena mu munyu kugira ngo nituza dushaka kubyatsa bibashe kunokinga cyangwa se bigonge motere ariko noneho ayo mayeri yo gukuramo kubanza kukoza moteri M23 nabo barabizi hari n'uwigeze kumbaza atari ko seviyete ubundi kuki muhakana yuko mudafasha M23 kandi bamwe mu bayigize barabaye mu gisirikare cyane nawe mushubije kumva rero kuba Laurent Nkunda yarabaye mu gisirikare cya RPA
n'abandi ba ntaganda n'abandi ba masunzu n'abandi benshi kuba RPA yaratangije urugamba rwo kubohora igihugu hakagira abanyarwanda bava muri Kongo bagiye gutabara no kubo no gufatanya n'abandi kubohora igihugu hakagira n'abanyekongo nabo bavuga ikinyarwanda baza kuri training ya RPA bagafatanya na RPA kubohora igihugu ibyo ngivyo si gitangaza kuko hari n'abandi twari dufite cyane cyane nk'abagande abagande nzi neza yuko tumaze gusoza urugamba rwo kubohora igihugu barabasezereye barataha kabone nubwo abenshi bigumiye mu Rwanda yemwe bashinga amagaraje abenshi njya mbabona hariya muri za bureau de change hariya kuri Ateni abenshi twakoranye igisirikare rwose ni bibereye abanyarwanda nyuma yaho bishakiye ibyangombwa aba banyarwanda cyangwa se banahari ari abagande ba diaspora nk'abandi kuba rero icyo gihe barasezerewe ari abagande bagataha ndetse twari dufite nabo banyekongo bavuga ikinyarwanda ntabwo ari igitangaza kuba rero twarabanye nabo ntabwo ari igitangaza ariko ntabwo bivuze yuko tujya kubitura ibyo bakoze ngo noneho tubafashe kurwanya igihugu cya Kongo Kongo twagiyeyo kubera impamvu y'umutekano wacu mu biganiro byabanje nakubwiye yuko twagiye kubera igihugu cyari kigeramiwe n'intambara y'abacengezi na Ali yaje kwitwa FDL yafashwaga n'ubutegetsi bwa Kongo bwari bugizwe na Laurent Désiré Kabila ariko noneho ubu ni u Rwanda rwabonye umutekano kandi abahungu bo kurinda barahari bo kurinda umutekano yemwe nubwo hari abajya basabota burya mbyita gusabota n'ibura ry'imirwano ya M23 turabizi neza yuko hari ibisasu byatewe hariya mu majyaruguru y'igihugu cyacu yari sabotage kubera yuko hariya hari amahoteli menshi yagombaga kwakira abantu muri ya nama ya Cogamo kugira ngo batere ubwoba bavuge abanyamahanga bavuge bati nta mutekano hari ntabwo tukigiyeyo ni sabotage ariko nzi neza yuko hagize utera igitero gifatika nk'uko nabivuze mu biganiro by'ubushize baje ari ijana harasubira yumwe yo kuba inkuru hari n'uwambajije ngo ariko Seviate ibyo bivuga uhereye he nkabungira nti nuko nzi neza yuko ubu ngubu ingabo z'u Rwanda zize kandi zifite n'ibikoresho navuga nti ubu ngubu ingabo z'u Rwanda bigishijwe guhamya mu kanwa no mu jisho gusa ibyo kuvuga ngo barashaka kajorite byo ntabwo birimo ibyo kuvuga ngo kajorite ngira ngo ingabo z'u Rwanda ntabwo zigishwa ibya kajorite ikindi wenda ngarutse inyuma cyane agaragaza yuko ingabo z'u Rwanda zifite umugambi wo kurwana nayo hari impinduka zaba bashobora no guhamagara abarizavisiti bagahurira ku mastade runaka bakaba basikrininga abajya gufasha abandi cyane ko twavuze yuko reserve force ni service ya gatatu ya RDF ntabwo abana bajya gupatikana bonyine kandi abasirikare b'abakamirifu barwanya igihe kirekire bahari ibyo rero mu gihe bitarabaho ni ukuvuga yuko kugeza ubu ngubu nta kirenge cy'ingabo z'u Rwanda kiri hariya soza no ku kibazo wari uvuze ntabwo mpamya yuko rwose hari ibikoresho biva mu Rwanda bijya gufasha M23 abari ku mupaka n'abandi muzagenzure yuko hari haba na nijoro ko hari imodoka zikoreye amakontineri zerekeza muri M23 ibyo ngibyo nkaba nongeye gushimangira ko ntabyo Vyate hanyuma niba ku bibazo by'u Rwanda na Kongo ndetse n'ibindi byose bivugwa hagati y'u Rwanda na Kongo na M23 n'ibindi hari ibindi umuntu yakibaza ibi byose byagiye bikurura amakimbirane ku Rwanda rushinjwa nyine gushyigikira umutwe wa M23 hakazaho ibikorwa byo gushotoranya burimo nk'indege ebyiri rukurasa ibisasu mu kindege wabivuze ariko hari indege z'intambara zimaze indege imaze kuza inshuro ebyiri mu Rwanda biriya bivuze iki nk'umuntu wabaye umusirikare biriya ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo ari ikibazo tugomba gufata minenengwe kubera iki niba hariya mu bice bya Gisenyi aho ziriya ndege zagaragaye haba kuri aerodrome ya Gisenyi ndetse no mu kirere cy'ikiyaga cya Kivu mu gice cy'u Rwanda iriya ndege
nk'umuntu wigeze guhura nayo cyane iziriya mig ubundi ntabwo zari zihari za Namibia nyinshi cyane twahuye nazo nyinshi cyane uburyo rero zirasa ntabwo ihuruduka ngo ize ihite yohereza ikibombe irabanza igapatrolinga mu kirere uhereye hano turi ikikoza nka za Kacyiru ikagaruka za Kicukiro ikazenguruka za Kanombe buri ibishaka tageti yaho igomba kurasa nyuma imaze kugenda wizeye uko yagiye ujya kumva ukumva igarutse nk'umuyaga tageti yaho yatagatingaga cya gihe ikaba ari irundi kibombe none se wabwirwa n'ikiko buri yitashakaga tageti yo kuba yarasa wenda iriya aerodrome ya Gisenyi ikazagaruka noneho ihata bombe wabwirwa n'iki yuko itatagetingaga aho divisioni yo muri biriya bice iherereye divisioni itunze ibikoresho byinshi bya gisirikare bishobora kuba byafasha ingabo mu gihe igihugu kiramutse gitewe uwagiteye aturutse muri biriya bice wabwirwa n'iki yuko itatagetinga ahariyo divisioni ngo wenda izagaruka yohereza yo bombe ibashe kwangiza ibikoresho bihari ndetse bigire n'ingaruka ku batuye umujyi wa Gisenyi no muri biriya bice hariya dufite na marine ikigo cy'ingabo zirwanira mu mazi wabwirwa n'iki yuko itari ikeneye gutagetinga ngo imenye patrol uko marine ihagaze mu mazi muri ayo masaha cyangwa se no mu bindi bihe ikaba yasubiranye ayo mafoto bakaba bari gukora map bakazagaruka bakora ibikorwa bibi niyo mpamvu rero iriya ndege y'ubushotoranyi n'ubushotoranyi nubwo kongo ivuga ngo nta masasu yari ifite ngo nta bikoresho byo kurwana yari ifite niba nta bikoresho byo kurwana yari ifite yabitwaye kamini kabitwara ibumbashi kajya hehe irashaka iki mu Rwanda biriya rero ni igikorwa cy'ubushotoranyi nubwo wenda leta y'u Rwanda yagerageje kubyihanganira ariko kiriya ni igikorwa cy'ubushotoranyi kandi gikomeye buriya ubutaha rwose turanibaza tuti leta y'u Rwanda igerageze ibe yahashyira ibikoresho bihangana na ziriya ndege niba wenda tumenyereye MIG na radari mu bindi bice naho zihage ku buryo iriya ni nk'imbuzi n'imbuzi itubere imbuzi ituburire yuko n'ubutaha noneho hazaza nyinshi kandi noneho zize zikora ibikorwa bibi birimo no kwangiza ibikorwa nk'ibyo ngibyo byose navugaga ni n'ubushotoranyi rero biriya ntitukabifate minenego ngo twumve ngo ni indege ngo habayeho kwibeshya nta mupilote wibeshya ntabwo bibaho cyane cyane bariya bakoresha indege za gisirikare ukurikije aho imirwano igeze uburyo Muventura yavuze ati turabarikira kibumba ariko bakomeza kwirasa hiti ntabwo tuzakomeza kumarika amaboko kandi bari kudushotora ubona intambara ya Congo na M23 ari ikintu kizarangira vuba hanyuma se nitarangira ntibizakomeza guteza ikibazo hagati y'u Rwanda na Congo bikaba byageze n'ibihugu byombi ku ntambara kuko M23 buri gihe ituma iba insiriri yo kuba u Rwanda na Congo bikomeza gushyamirana wenda tukiri no kuri iyo ndege burya nubwo bayizana ntabwo baba bakangatwe gusa baba bagira ngo banakange M23 hari n'uwambarira ati seriviyate buriya noneho ibya M23 ntibirangiye ubwo haje indege y'Abarusiya tuzi yuko Uburusiya na Ukraine uko byifashe muharamo bikoraho ubusesenguzi buri munsi ziriya ndege rero ngiye mpamya yuko bariya abahungu ba M23 barazimenyereye bahanganye nazo igihe kinini ziriya umuti wazo barawufite wambaye umuti wazo umuti wazo no gucukura indake irazi kohereza ikibomba aho ngaho kubera yuko nayo ibifite wasiwasi yuko bashobora kuyihanura na mizayiro ikaroha ikiruka ikigurukira ikigendera ntabwo mpamya rero yuko iriya nayo ikwiye guca intege M23 kuko nabo aho bari aho ngaho bafite imipango yabo kandi bo iyi mirwano bazi neza yuko ziriya ndege zihari hanyuma rero iyi mirwano ya M23 na leta ya Congo binazana nyine umwuka mubi hagati y'ibihugu bibiri u Rwanda na Congo teo urabizi neza yuko hari imishyikirano hari n'abantu burya badakunze kwisobanukirwa imishyikirano y'i Rwanda muri Angola nihuza u Rwanda na Congo nk'ibihugu bifitanye
ibibazo bifitanye amakimbirane nkuko byagenze mu gihe cy'u Rwanda n'Uganda uzi neza yuko twahujwe na Angola urabyibuka bakuru b'ihugu bahurira hano hirya gatuna hanyuma imishyikirano y'i Nairobi n'ihuza leta ya Congo n'imitwe y'irwanya ariko noneho leta ya Congo igashyiraho amabwiriza yuko M23 itagomba kuzamo bakagenda bashyikirana n'indi mitwe ntanazi rwose ntigeze nanahura nayo mu mirwano yaberaga hariya bagashyikirana M23 bakayihuza bakayiheza urabizi neza yuko hajeyo n'ingabo za EAC ariko noneho Congo iti u Rwanda ntabwo turushakayo noneho wumve n'ikintu buryo gishekeje bukeye hageze abanyakenya je ntabwo nza abanyekongo igipimo bakoresha bapima umuntu niba ari umututsi cyangwa iki bikangamo abantu basa n'abatutsi mu banyakenya bati byanze bigunze ingabo z'u Rwanda zaracengeye zije muri bari abanyakenya ibyo nabyo ni ibintu bishikire cyane iyo ugeze aho wihakana ingabo watumije ukavuga uti nabo simbizera nta nubwo nanabemera byanze bigunze harimo abacengeze b'abanyarwanda biriya bigaragaza yuko ari amananiza ku gihugu cya Congo ngira ngo Kenya yagezeyo Sudani yepfo yagezeyo ariko noneho Tanzania ngira ngo yo yarahakanye ko itazajyayo yemwe n'abarundi abarundi bo hari izindi operation barimo hirya ku gihugu cyabo ubwo Rwanda bwo ntabwo ruteze kujyayo n'ubwo mu bayobozi wenda bagize bayobora izo ngabo ziriyo harimo abayobozi bacu mu gisirikare ibyo rero bigaragaza yuko Congo rwose ntabwo ikeneye kumvikana n'u Rwanda namba ntabwo ibishaka habe namba hanyuma rero kubijyanye n'iyo mishyikirano mu gihe leta ya Congo idashaka gushyikirana n'umutwe wa M23 kandi nayo ivuga ko teo reka tujye tugaruka ku mateka wenda dusa naho tubagire inama Congo ivuga yuko M23 ari u Rwanda bisa n'ibyigeze kubaho mu Rwanda ubwo RPA yagabaga igitero cyo kubohora igihugu uwari perezida Habyarimana nawe yavugaga yuko RPA ari abagande ibyo bintu urumva yuko bisa ariko noneho perezida Tshisekedi yakwigiye ku Rwanda kuko icyo gihe leta y'u Rwanda yo yemeye gushyikirana na RPA arusha inshuro zirenga imwe kandi imishyikirano nubwo wenda yaje kuburizwamo n'abateguye jenoside bashaka kuyishyira mu bikorwa ariko byibura RPA yo yari yiteguye gushyira mu bikorwa ibyavuye muri iyo mishyikirano aho boherezaga abasirikare 600 bakaza hano hirya ku Kimihurura abasirikare 600 bakikijwe n'ibigo bikomeye njye mvuga ngo ni nk'intware ishoka intware y'inyabugingo ishoka gaca kayirora kuzana abasirikare hano burya rwose ni intware z'inyabugingo n'abana b'inyabugingo bari bafite ubugingo hanyuma rero leta ya Congo nayo niyigire ku mateka y'u Rwanda aho kwita M23 abanyarwanda ahubwo yemere yuko ari abanyekongo igende igirane nabo imishyikirano hari i Nairobi kuri uriya muhuza wari perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta ibyo rero mbona ari byo bizazana bizakemura ibibazo nanone leta ya Congo ireke gufasha no gukorana n'umutwe wa FDL umuntu yarambajije ngo ariko Seviate ngo FDL mbona agiye bitakiriho ntese kubera iki ati mbona abagiye barashaje abandi barapfuye baguye mu mirwano ati kuko ajye numva FDL itakiriho ndabwira ni FDL irahari iri muri Congo nubwo ibayeho naba ari kwirahari mu rugero ni wavuye inaha mu Rwanda ari suriye tona niwe generali niwe koloneli nibo bagiye bihaye mapeti yo mu ishyamba cyane ko nta leta yigeze ibahaye mapeti uretse ko iyo tugize amahirwe bagatahuka bageze mu mutobo twebwe ipeti yazanye turarimwubahira tukarimurekera niba ari yitwa generali hakaboneka abandi ba generali bo mu Rwanda bajya kumuganiriza bamuhumuriza bamubwira uburyo agiye kubaho mu gihugu cye agafatanya n'abandi kwiyubaka abo rero nibo bagiye bazamuka mu mapeti yego kuko bari abasaza bamwe barapfuye abandi bigiriye hanze y'ibihugu bibereye burayi bibereye hehe ariko nibo bakomeza kwenyegeza umuriro
noneho abana bagizwe imbata cyangwa se ingaruzwa muheta aho ngaho niwe binjigeza mu gisirikare ejo bakamuha kaporali ejo bundi bakamuha sereja ejo wajya kumva ukumva ngo ni suriye to nakanaka ngawe nuko babayeho ariko noneho ubu ngubu nkeka yuko ubwo bari kubona ubufasha bwa leta ya Kongo ubu bari kubona iyo myenda bari kubona ibyo barya tuzanatari n'amakuru dushobora gusanga banahembwa bashobora kuba babona utudorari ijana buri kwezi urumva yuko ibyo ngibyo byatuma FDLR ibasha kuba yakwiyoruganizinga igakomeza kugira ibibazo iteza u Rwanda leta ya Kongo rero nirekure FDLR iyikure mu kwaha kwayo ishyikirane n'abanyekongo bene bayo bashyire mu bikorwa amasezerano yo kuri iriya tariki 26 z'ukwa gatatu ngirango ni mu mwaka w'2020 hari Nairobi muri Kenya turebe yuko ibibazo by'u Rwanda na Kongo bitazakemuka ariko iyo bahavuzwe ibijyanye n'imishyikirano leta ya Kongo ivuga iti mushyire intwaro hasi murako ibice byose mwafashe hanyuma tubone kujya mu biganiro kugaho ibyo bintu umva bishoboka cyane ko abantu bavuga bati umututu w'imbunda niwo ushobora gutuma Kongo yemera amasezerano y'amahoro gushyira intwaro hasi kuri M23 ntabwo byashoboka impamvu ni ebyiri hariya iyo umuntu ashyize intwaro hasi ajya mu birindiro yasabwe kujyamo undi ahita ahera inyuma akamurasa ngo amwereka yuko amwirukanye ku mbaraga icyo ni icya mbere cyatuma badashyira intwaro hasi noneho umuntu ushatse gusubira inyuma ujyaho amasezerano agusaba arakurasha nushyira intwaro hasi aragukorera iki arakwica urubozo ntabwo bishoboka kuko nibashyira intwaro hasi Kongo noneho irabafata igenda ibica urubozo noneho ibibonye umwanya wo gusoza wa mugambi wa jenoside uhemberwa na FDLR hariya ntabwo rero gushyira intwaro hasi nabibakosya nta nubwo bishoboka no gusubira inyuma ngira ngo basubiye inyuma ariko noneho ntacyo byatanze kuko na n'ubu baracyarasa ahubwo naho byiswe ngo basubiye inyuma ubu ngubu nibwo imirwano ikomeye kurushaho gusubira inyuma rero kuri 23 cyangwa gushyira intwaro hasi bahita bafatwa bagatwikwa bakicwa urubozo ibyo ngibyo rwose ntabwo bishoboka uzi natwe muri cya gihe cya Operation Kitona niyo mpamvu ikunda kugaruka cyane kuko ni izingiro ryahariye muri Kongo byose ni hariya byabereye uzi ko hari aho nakubwiye yuko tumaze kugotwa leta ya Amerika yagiye harare muri Zimbabwe ivuga ngo nibagobotore ingabo z'u Rwanda bagose noneho bakavuga bati nibashyira intwaro hasi ari nabwo batubajije bati mutaweka sirahacine abasirikare bose ngo hakuna dushyire intwaro hasi badufate matekwa batwice urubozo igihugu cyacu kizajya gutakambira amahanga ngo mwatubabariye mukaduha ingabo zacu uko twari tumeze icyo gihe rero nayo 23 igomba gukomera kwizima igomba gukomera ku mbaraga zayo zo kurwana kandi kurwana barabishoboye niba komeza intwaro zabo bagume mu birindiro bishobora kuba byabafasha kwirwanaho barajya mu birunga barahashirira kubera imbeho yaho izo za migo na za kajugujugu zirabamarirayo ntibabe bakibashije kwirwanaho ibyo rero kuri 23 gezi yateri mbona yuko bitazashoboka kumva ngo barambitse intwaro hasi bazirunze hariya wenda icyo gikorwa kigahagarikirwa n'izi ngabo za EAC unaga imbunda hariya unaga imbunda hariya ntabwo byashoboka barazihanaga bagehe nibajya mu maboko y'ingabo za Kongo barabigamba hejuru barabamara ntabwo rero bishoboka amaherezo ukabona ari ayahe intambara ubona ubwawe iyo urebye aho bigana ubona izarangira gute nabivuze ya mishyikirano izabahuza na M23 urugero naguhaye ni hagati ya leta y'u Rwanda na RPF Inkotanyi rwose imishyikirano ubu yari igiye gushyirwa mu bikorwa ariko noneho hari abaje kubivanga hano i Kigali batashakaga gusangira ubutegetsi na RPF icya kabiri navuze leta ya Kongo cyangwa se perezida nare kuri FDLR bayipakire bayishyikirize u Rwanda cyangwa se babwire u Rwanda bati muze muduhe umusada mudufashe gutsisura aba bantu banyu
nkuko habayeho izindi operation operation ni umoja wetu kimya 1 kimya 2 ahinga wo Rwanda zabashije kujyayo zikabasha gucyura abantu ba bari muri FDLR benshi kuko muri operation umoja wetu nibwo imutoro hakiriwe abantu bagera mu 2000 muri fase imwe ntabwo nibuka iyo fase yariyo ariko iyo gihe hakiriwe abantu benshi cyane bavugira Rwanda bati muze mudufashe mucyura abantu banyu kandi Rwanda rwonzi ko rwabishobora ariko noneho mu gihe Kongo ikomeje gutsimbarara kuri FDR igakomeza gutsimbarara kugirana imishyikirano na M23 bizakomeza bizurungutanira iyo ngiyo twebwe ntabwo bitureba icyangombwa tuzacunga uriya mupaka wacu kandi abahungu barahari Yo ariko baravuga bati kuba M23 itangira no kurwangwa n'abacanshoro cyane cyane ngo abarusiya babazungu haje bati iri ariko ntiraye we nabwo ari ukubyemera ntabwo mpamya yuko akayo gashobotse aka M23 ntabwo gashobotse kuko amateka nkunda kuyagarukaho cyane igihe mu Rwanda twamenyaga yuko mu rugamba rwo kubohora igihugu igihe mu Rwanda twumvaga yuko abafaransa baje mu byukuri ntawe bitatushije ku mutima kuko yumvaga yuko agiye guhangana n'ikindi gisirikare gikomeye ku isi ariko noneho byanze kugera aho tumaze kumva yuko abazungu baje haje message ya nyakubahwa perezida Paul Kagame wari uyoboye urugamba rwo kubohora igihugu avuga yuko donc ahumuriza abasirikare ababwira ko kurasa umuzungu biryoha kurusha kurasa umwirabura noneho twimajinaga ko ubwo umuzungu ari we wakoze isasu iyo urimwoherereje ahubwo rigenda rimusanga kurushaho ibyo byatumye abantu bagira imbaraga kandi barushaho kwa advancing yemwe tumaze no kubohora igihugu ndi hariya mu bice bya Gisenya bita mu Rwerere ari naho narebaga inkambi z'impunzi hakurya indege z'abafaransa zagwaga ubutitsa ku kibuga kiguma ariko ibyo ngibyo ntabwo byigeraga bidukanga ngo wenda hashobora kuba haje bataye y'abafaransa ejo zatwahukamo n'ibifare zatwahukamo n'indege M23 rero nabo ntibumve yuko umuzungu ni nk'umwirabura kabone nubwo bitwa yuko ari igisirikare gikomeye ahubwo bo bishyiremo yuko bakomeye kurushaho bumve yuko bahanganye n'igisirikare gikomeye cy'abacanshuro b'abarusiya byidukanga none se abarusiya simpamya yuko buriya muri Ukraine bisa naho nabo byabashobeye burya teo iyo urwanyije umuntu agashira amezi atandatu ataramufata simpamya yuko uba ukimufasha kuko strategi zawe aba yarazimenye abo bazungu rero bikanga M23 mu bumve yuko akabo gashobotse ahubwo nibumve yuko bibe nk'intambara cyangwa se bibe nk'ibiryo byabo umuzungu nakubera iki nakubwiye yuko ibiryo by'umusirikare ari ukurwana nibumve yuko ahubwo kurwana n'umuzungu ari ishema kuko yagiye kwitabaza abacanshuro kubera yuko yananiwe yabonye yuko ntacyo ashoboye ese bangana iki abantu muzi imibare bavuga yuko haje abangana iki ngo umenye uburyo uhangana nabo ese kuva aho baziye harya bamaze gukora iki icyo ni ikibazo umuntu yakwibaza uvuga ngo abazungu baje bashobora no kuza bakirirwa bayerera gusa ntibabashe no kujya kuri urwo rugamba abantu mujya muganira na M23 muzabambarize ese isasi ry'umuzungu niba ari rapidi cyangwa singo bo bafite ikindi cyiciro ku mbunda yawe kirenze icyo ngicyo niba ese mugi ni rapidi cyangwa singo bo bafite ikindi kintu cyihariye kitari icyo ese bombe yawo iza iri muri sinansiye iza ari bucece ku buryo bombe iza igahitana abantu batanayumvise ntabwo mbona ikintu gishya bazanye kiruta ibyo bari basanzwe bahura nabyo hariya cyangwa ibyo bigeze guhura nabyo mu bihe byashize abazungu rero ntabwo ari ikibazo kuri M23 wigeze kuvuga ibijyanye nuko ibintu byakemuka biciye mu biganiro iyo urebye ibiganiro
nkuko bivuze ibiganiro mu Venturi yatumirwamo ibiganiro biba byabere Nairobi byabere Rwanda ubona ari ibintu umuntu akwitayeho umusaruro wazatuma agahengera amahoro byongera kuboneka kongera mutse ibishyizemo imbaraga byakunda uziko muri ibyo biganiro cyangwa se muri iyo mishyikirano mu myanzuro y'abakuru b'igihugu b'ibihugu bya yase banzura bavuga yuko imitwe yose yitwaje intwaro igomba gushyira intwaro hasi hariya muri Kongo mu gihe rero ushaka yuko M23 ari ishyira intwaro hasi gusa FDLR ntishyira intwaro hasi na ya mitwe yindi y'abamayimayi bafite amazina ishyano ryose bonu nkareta yuko munyifuza yuko bashyira intwaro hasi ahubwo tageti yabo bagahanga amaso kuri 23 gusa ntabwo bizashoboka ariko noneho leta ya Kongo nibishyiramo imbaraga ikareka ziriya ngabo za EAC zigahamagara abo bantu bagashyiraho zone yo gushyiramo izo ntwaro ugahera no kuri FDL ari nayo u Rwanda narwo ruvuga ko ruyibangamiye FDL ribangamiye u Rwanda uretse ko nta naho FDL ikibangamiye u Rwanda cyane bakaba ari yo baheramo nindi mitwe gutyo gutyo byajya mu buri M23 igaragaza yuko mu biyibangamiye harimo FDL kuko ngo abica abatutsi b'abanyekongo yego ni ryo zingiro ry'ibibazo byahari erega tero ibibazo byo muri ya Kongo byose bituruka kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda abantu bazize bakoze genocide hano mu Rwanda icya mbere bajyanye ipfunwe ryo kuba batayishoje muri 1978 aribo bagaruka ibitero bagaruka bashaka kugira ngo basoze umugambi wabo ingabo z'u Rwanda zirabatsinda naho rero byahereye urwango bavuye inaha banga ikitwa umututsi bakomeza no kuyikurura hariya muri Kongo bahiga abatutsi cyangwa se bavuga n'ikinyarwanda hariya muri Kongo M23 rero yagiye kubura imirwano abantu bicwa buri munsi bataka twarabumvaga ku maradiyo mpuzamahanga banyagwa ibyabo baboroga bicwa buri munsi ngo hishwe abantu bangahe hishwe abantu bangahe M23 rero kubyutsa imirwano igira ngo irengere bene bayo kandi urabizi neza yuko ubu ngubu leta ya Kongo ku front line cyangwa se ku ruhembe ibanza yo FDL kuva na kera tukiriyo barabwira bati mugende mubanze mucekagurane na bene wanyu twe turaza nyuma uziko muri FDL hari umwe mu bayobozi ba FDL niwe wafataga umwanzuro wa nyuma wa withdraw wo kugira ngo babe basubira inyuma niwe wafataga umwanzuro wa nyuma ni nawe wafataga umwanzuro wa mbere wo kugira ngo batake urumva rero yuko M23 nayo ibangamiwe na FDL kuko nabo mu bihanganye nabo cyane barimo nongere mvuge ko FDL iramutse iyiki igaherera ku ruhande igaherera ku ruhande nkuko watangiye kuvuga ziriya ngabo za Kongo narwanye nazo narwanana nazo M23 yabakinagirana ku buryo yabageza kureba hanashoboka kuko ubu rwose narabikubwiye ni wa muntu wumva isasu aho kugira ngo yadivansinge ahubwo agashinga umutwe hasi agatunga imbunda mu kirere agatumbagiza amasasu ngo umuntu yarwanye nyamara namara gufata umujyi akaba uwa mbere mu kuwuserebura akitera hejuru akaririmba akabyina agacuranga umuziki akanywa akanyanga ngo yafashe umujyi ariko ibijyanye no kuvuga ngo advance wapi arumva bombe yiyirukire arumva bombe niba yaragutwaje box y'amasasu cyangwa se agutwaje agafuka karimo amabombe ya mota cyangwa se ya mota intoya nini agakubita hasi yiyirukire ahubwo nagera nk'irya nabona ahantu hari inkoko arayisimbukira igwe ku gakanu nk'agaca iyo ngiyo barayitwaye nuko kuba Rwanda FDL rero ibahita arimo hagati M23 rwose akazi kayorohera Jeff dusoza ikiganiro ubona igihe ibintu bintu bimaze M23 yagaragaje ikirwanira ikomeza kuvuga yuko ibintu bine bikizwe mu murongo ari ikirwanira ko bagirana ibiganiro na leta mu buryo bworoshye ariko leta guverinoma ya
Tshisekedi ibituma twa bitera bwoba. Ubona atari umutego ukomeye biteze uzatuma ibiganiro bitazaba kuko bamaze kuvuga mu twa bitera bwoba kuko kwitwa bitera bwoba. Je kugira umuturage kwagiye kugana mu twa bitera bwoba. Biragoye ko bisobanura. Ibyo nigeze kubivugaho ntango rugero rw'amateka yo mu Rwanda. Babita umutwe w'iterabwoba ariko noneho abanyekongo barwanirira abanyekongo bene wabo. Ese ubundi leta ya Kongo na FDL ntibarije kubangamira abo banyamurenge n'abandi bavuga ikinyarwanda babaha amahoro babeho batuze bahinge borore babyare bororoke urebe yuko M23 hari iki ishoza imirwano M23 ntabonga nkeka yuko igamije kugikisha asa mugiye gufata ubutegetsi ntabonye yuko atari kishaka yo irashaka amahoro y'abantu bavuga ikinyarwanda b'abanyekongo yemwe n'abatutsi b'abanyekongo ibyo kugikisha asa byo ntabwo ibikeneye hanyuma rero kubita umutwe w'iterabwoba ubwo leta nikomeza kubibona gutyo nawe uzakomeza ube gutyo ukabe aho ufite nubatera bakurase bakwirukankane leta ni ya Kongo ni itera M23 babarase babirukankane babafata iyo migi iciriritse bizageraho naho bafata imigi minini why not batasubira igomaza ubushize mu biganiro by'ubushize naravuze nti M23 ntizongere kugira speed yo kwirukira igoma tewe turabizi neza yuko imirwano yo gufata goma twarayibonye ariko nta mirwano yo kubohoza goma twigeze tubona buriya M23 yakuyeho n'ijambo ijambo ry'abanyamahanga ibihugu bikomeye yakuyeho n'ijambo M23 rwose imbaraga zo kuba zafata iriya migi irahari ariko noneho niyo leta ya Kongo idashaka gushyikirana nabo ngo ni umutwe w'iterabwoba nabo bazabaho batyo nibaterwa bitabare kandi iyo witabaye byanze bikunze hari icyo wongeraho kuho wari ufite bazakomeza batsimbure ushiduke bageze igoma ushiduke bageze n'ahandi no mu yindi migi yo hirya hafi ya goma ubwo rero leta ya Kongo ntikure nk'icyo cyasha cyo kuba ari umutwe w'iterabwoba ishyire mu bikorwa ibyo amasezerano avuga urebe yuko ibintu bitazagenda neza reka dushimire cyane Rutagengwa yateri ku mwanya w'iretse ni urugendo rwose yadutemberejemo bisobanuro baduhaye hanyuma nshimiye n'abakurikiye ikiganiro namwe muraduha ibitekerezo n'inyunganizi ku ngingo twaganiriyeho n'abanyekongo bumva ikinyarwanda nyamara hari abakurikiye ibiganiro byacu bajya batwandikira namwe muratubwira uko mubyumva reka mwese mbifurize kugira ibihe byiza no kunogerwa na gahunda zose murimo murakoze cyane umva nta kiza nabonye ho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Mowap vodka ya Mowap Mowap Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi inyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Mowap byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 07/8/71/74/22 muri ubwiza bw'Imera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangengo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda wabareza kuri nimero iri kuri ekra yawe.